turabashuhuje bakunzi bacu aho muherereye hose mwumva ururimi rw'ikinyarwanda. Ariko ndabashimira n'ukuri mumaze kwaguka, umuryango umaze kwaguka, Imana ibahe umugisha. Murakoze gukunda ibiganiro dukora, icyo kitwereka ko mufite umutima w'umuryango, muhora mushaka ko hari ibintu mwakosora, mwakora neza kurushaho. Bakomeye amashyi cyane. So, nitwa Emerita Kaminka, turi kumwe na Pastor Doreen. Agarubwa mbere aje hangaha, ni inshuti yacu, n'umukozi w'Imana mugenzi wacu, kandi n'umujyanama w'umuryango. So, murumva ko tuzajya tumubona kenshi ko Imana izajya idushoboza. Twongeye kunezezwa kukubona. Murakoze cyane. Ngwaye kazi. Murakoze. Hano ni mu rugo urabizi, anytime. Ntabwo bisaba gukomanga. Rero munyemerere dusenge, tugiye kuvuga kurushako ntujye kuri. Mana yacu izina rya Yesu tugwaye icyubahiro. Urakoze kuduha ubuntu bwo kuza kongera kuvuga kurushako. Reka Mwuka Wera udufashe kuri abo bose bubatse cyangwa bitegura kuzubaka, hagira ikintu kimwe cyangwa byinshi bakuramo biza gukomeza kubaka ubuzima bwabo. Tubisabye mu izina rya Yesu. Amen. Yes, Pastor Doreen, igihe uheruka hano tuganirije ibintu byiza cyane bijyanye na personalities cyangwa imiterere y'abantu. Abantu benshi barimenye, nanjye ndimo. Abantu b'abasanguine, abantu b'abamelancholic, abantu ya miterere yose yatuganirije. So byatumye nibaza ngo aba bantu bateye mu buryo butandukanye, ese ni gute bashobora guhuza bagakundana kugeza aho bubaka urugo kandi bakubaka urugo rwiza rurambye cyangwa rumeze neza. Buri muntu agira uruhe ruhare kugira ngo ibyo bikorwe. Pastor Martha urakoze cyane. Ndishimye nanjye kugaruka hano. Yego. Ibintu wigisha birafasha cyane. Ariko especially kuri ibingibi bya temperaments cyangwa se personalities. Twabivuzeho kuko nkuko wabivuze. Yego. Ariko noneho kuri icyo kibazo cy'ukuntu abantu babana, kimwe cyo urabizi ko no kugira ngo abantu babane ubwabo n'ubushake. So rero ubushake bugutera no kuba wahinduka cyangwa se ukemere ugaha room undi muntu nawe kugira ngo ahinduke mubashe kubana neza. So rero nkuko nyine twabivuze, abantu baratandukanye, Imana yaturemye bitandukanye, ariko byose kimwe tubasha kumenya nuko yaturemeye imirimo myiza yo muri Kristo Yesu, kandi buri muntu wese imurema bijyanye n'icyo azakora. Icyo nicyo kintu cy'ingenzi kirimo. Iyo tuvuga abasanguine tuvuga abantu bazavuga ubutumwa nk'aba Petero beza cyane. Iyo tuvuga abantuza melancholic aribo babandi babathinka, benshi bakunze kuvamo abahanuzi. Yego. Guceceka kwabo, kutajya mu bantu cyane, kenshi bibakururira kuba Imana kwegerana n'Imana. So nk'aba cholerics, urabona umugabo mwiza cyane wagakoze neza ake witwa Apostle Paul. Akazi gakoze neza cyane. Edua. Urabona ko no gutoteza yatoteje cyane no mu butumwa icyo giyemo cyose agikora neza muri make. Akoresha imbaraga, nicyo nshatse kuvuga. Na babandi twita ngo ni watchers cyangwa se phlegmatics. Aba n'abantu, niba twuze Abraham yari umugabo ucishije make cyane, ari byo byatumaga Imana imubwira iti haguruka nkwereka aho uzajya. Agahuguka kagenda. Buriya hari abo wabwira ntibivemo, ariko abo bantu birabona. None se nka Petero watandukanye na Yesu gato agasubira kuroba, urumva ko wamubwira ngo haguruka ngo tugende nkwereka ahantu nkujyana, kandi yamubwiye ati nkufitiye akazi, you're a fisher you're going to fish men, ariko ntabyibuke. Urumva umuntu wamubwira ngo kugenda. So rero noneho kubijyanye n'abashakanye, still imiterere n'imwe ntabwo iba yahindutse, gusa nyine aho bikorerwa nibwo wenda nyirago haba hahindutse mu rugo. So rero ugasanga wenda niba tuvuga wenda nk'umukoreriki Edua, n'abantu mu by'ukuri usanga bari active cyane ku buryo bakora akazi bagaherayo mu rugo ntibababone. So iyo rero wamenye yuko yego turagushimira ko ukora cyane, ariko n'urugo ruragukeneye, n'abana baragukeneye, na madamu cyangwa se umugabo wawe aragukeneye pe. So urabimenya rero ukavuga uti nuko nteye, ariko reka nanjye ngerageze
mfasha undi unkeneye noneho ibaze nk'umukoreriki washakanye n'umumelankolike melankolike ubuzima bwe kubera ko ari umuntu uhora atekereza kandi n'abantu umuntu yakunze bayumva mushaka hafi ye kuko nta bandi bantu bafite bishuti cyane niba rero uyakwakiriye ugomba kumuha umwanya yego kubera ko nutawumuha uzasanga yagiye muri depression yego usange arababaye usange wenda aranarira utazi n'ibyabaye kandi ntabwo azaza kuko kenshi niba yakubwiye ati ndagushaka ntubyumve ejo n'ejo bundi yazabivaho gusa ujye usanga ahora mu gahinda utashobora kumenya uko wagakemura kandi tukiri aho kuri jyewe w'umukoreri kubwo nshobora guhita ntekereza ngo uyu muntu kwirya nyizirikaho yego ahubwo nako kunenda guhamagara kubaza wiri bute akazi byagenze bite uravuga ngo ariko uyu muntu arankontrolinga yego ariko ntabwo ari uko gukontrolinga ahubwo yifuza kumenya uko wiriwe yifuza kumenya uko ubuzima bwawe bumeze kuko arakuzirikana uri umuntu wa hafi mu buzima bwe yego that is ni ikintu cy'ingenzi cyane kukimenya ni ikintu cy'ingenzi noneho rero usanga umukorere kakubwira ngo ariko ibyo bintu by'amayimosiyo yanyu muba mwahaye agaciro ntabwo uzi ko mba niriwe nkora mbakorera ibintu byo kwirizariza none se ntukeneye amafaranga amafaranga ugiye kuyazana uyahande wa muntu wamenetse wa muntu wapfuye wa muntu wangiritse wa muntu urararira akuririra yakubuze so urumva rero ko ari ibintu noneho abangaba babiri dufatire kuri urwo rugero rwose umukoreriki n'umumelankolike buri umwe akwiye gukora iki kugira ngo buzuzanye urugo rwabo urukundo rwabo barubungabunga yes ikintu nasaba umukoreriki gukora ni byiza kandi bizana n'amafaranga ariko impamvu Imana yashyizemo ama emotion nuko nayo afite umumaro so nawe hagaciro uyu muntu munabiganireho umubwira uti yego kuko mba ndi busy ariko noneho reba nawe tubiganireho nagufashane kugira ngo wenda ayo my emotions yawe wenda atagira ibibazo mukabiganira buri ikintu cyitwa communication muri marriage ni ikintu cy'ingenzi yego aho kugira ngo umuntu uvuge ngo uriya ngo ahorarira utazi n'ikimuriza yego mwicare mubiganire noneho umubwira uti nkore guti nawe azakubwira basi genda ujye gukora ariko iki gihe byuza kare tugira umwanya wa family yego abakorera kiwe ntago bajya bita ku bintu bya family ahubwo yita ku kazi ke yego niko hagaciro ariko family ni ikintu cy'ingenzi hari umuntu wigeze kuvuga ngo ibindi byose bihagaze family zabihari I know so niyo bagusezereye no ku kazi ugaruka mu muryango I know nayo mafaranga urimo gukorera urashaka ko family yishima none uyazanira ntiyishime ubwo se nayiki so rero muganire umuha umwanya ugire time for example ujuza wenda iminsi ngahe musangire lunch cyangwa se dinner ariko ubuhari ya uyu nawe icyo twamusaba muri weakness ze nyine zo kurira n'iki byose atese ajya avuga areke guceceka kuko abenshi araceceka akagira ngo uriya muntu abasha kumenya ibyo arimo gutekereza burese ntabona ko nababaye ntabona se ko atari byiza ariko mubwire aho njyanye ku kantu gatoya nako wenda nifuzaga kuvuga ikintu kijyanye n'abamama cyangwa se abagore twebwe kuri birthday yawe utegereje yuko baza kubimenya bakagusupurizinga okay why not ngeweho namenyeye ubwenge niyo shaka ikintu namubwira ntimaze kuri birthday yanjye uzankorera ibintu kandi kibaha naha kugira ngo amenye icyo nshaka nibura natabikora icyo gihe azaba yakoreye ikosa kuko yarazi neza icyo ushaka ariko ibintu ngiye kujya kugira ngo abyibuke kandi turabizi ko abagabo kenshi badakunze no kwibuka ibyo bintu ayo madetaye hari ubwo batayibuka ibyo bintu rega Imana yarabiduhaye reka tujye tubiha agaciro noneho tubikoreshe neza aho kugira ngo tubikoreshe nabi so abantu mwajyaga mwirirwa mwarakaye hari ukuntu babyuka bambaye bikozeho bavuga ati uyu munsi tu hari ikintu cyiza kuba nyamuhungu akibyukira akinywera icyayi akigira ku kazi kuko nta cyabaye ntanabyibuke cyakoze wenda iyo aza kugira nk'amahirwe akagira nk'upostinga kuri stati ya runaka akabibona akabyibuka ariko nabwo hari ubibona akaba adafite
iyo courage yo kugira ngo ajye kugira icyo abikoraho ariko ateye so uvuge rero hanyuma umufragmatic n'umusangwe okay ubundi muri nature ubundi hari elements zimwe na zimwe echoleric na melancholic bakunze guhuriraho na phlegmatic na sanguine kubera ko nabantu ba socializing abo bariya ntabwo socializing cyane ariko phlegmatic na sanguine bara socializing abantu baranabakunda pe okay yes icyo bakundira abasanguine n'abantu bakunda fun bishyushye ibintu by'amapate ibintu bimeze ibintu by'ubuzima mbere by'ubuzima kabisa abantu rero abantu benshi barabikunda noneho rero aba phlegmatic n'abantu bakunda kugira umutima mwiza ntabwo uzamusanga yarakaye ushaka kumukorera n'amafuti kenshi nta gakunda kureacting ariko ntibivuga ko abatababaye so rero wenda abo bantu iyo babanye ubundi bakunze kubana kuko byoroha urabizi umwe birashushe undi birakonje umwe n'umuriro undi n'amazi barahuzanya yego so noneho rero mu by'ukuri phlegmatic akeneye umuntu ushyushye kugira ngo amukure muri y'amazi nawe abamo yego nawe agire sometime abeho noneho nawe ariko agire kuntamanura wa wundi amujyane mu tuzi nawe agabanye umuriro wow so rero usanga kenshi wenda ibintu bapfa umusangwe nawe yagiye aba yagiye ibintu bye biba byihuta akamubwira ati wowe urantinza ati nta nubwo niyo tujyanye ntabwo rwose umfasha kwishima ntabwo mpamuda ubucecetse ureba njye mba nshaka kugira ngo nyine dusagaragurike twese ariko nyine aho haba harimo akantu nta vibes yes umufragmatic nawe akavuga atari kumana njye nawe uransebya wowe wagiye hariya byose ukaba wabivuze nta kintu na kimwe washigaje ibyabaye mu rugo byose ibyapfuye byose baba wabivuze none se wagiye uvuga biki wowe noneho babihuze bate rero aho byose nk'uko nakubwiye ikintu kijyanye na communication ni ikintu cy'ingenzi ni ngombwa kumenya strengths za mugenzi wawe nawe akamenya na weakness mbega mukamenya mu buryo bwose imbaraga zanyu n'intege nke zanyu noneho ubwo ni ukuvuga ngo umusangwini bajye bamubriefing okay mbere yuko mujyana uvuga uti uramenye gusa amagambo aba make kuri bya bintu ayiwe okay ni byiza kubimenya nabyo yego kuri urwo ruhande ariko noneho hakaba n'uruhande rwenda rwo urabona n'abantu kenshi ahantu ndi buze kubatindaho n'abantu batajya bagira plan ni ukuvuga ngo nk'ubu dushobora gupanga tukavuga ngo ukwezi ni kurangire amafaranga yacu tuzayakoresha ABCD ukwezi kwarangira aba afite ibindi bishyashya bitari muri bya bindi utanabizi yego ahubwo akaza kukubwira ati bati amafaranga yashize utisashiza te twarapangiye ABCD ati burya atagisohoka ati nabonye ibindi bishyashya kandi kuri we biba bikomeye ariko kuri wa mugenzi we ntibiba bikomeye kuko hari ibyo bapangiye mbere kandi most of the time ibintu byabo ubona bahaye agaciro ibintu bishyushye nk'uko twahoze tubivuga biri fani ubukwe pate hari ikintu gishyashya nabonye basohoye nagombaga kukigura kandi atari icyo mwari mukeneye ako kanya iyo ntakigura ntabwo nari kukibona ayiwe so ni byiza rero ko amenya ko afite weakness noneho mbere yuko bya bintu bimushyuhamo akabanza agahamagara mugenzi we cyangwa se akabimushaka ikindi kintu nahoze ntekereza cy'ingenzi ku bintu bijyanye niba ukora wenda mukeneye nka mortgage mukeneye loan njyewe nakwadvising umusangwini kuba ari we wafata loan icyo gihe aba yiziritse ntabwo ashobora kubona uko uzi icyo bimufasha se bifasha ko family bimuha discipline byanze bimuha discipline kuko family igira amahirwe iraprofita oh my goodness okay iraprofita urugo rukagenda neza kuko ni ibintu murimo ntabwo ari ibintu controlling most of the time cyangwa se akemera amafaranga ye akayahuza kuri account n'umugore cyangwa se n'umugabo bakagira gute wundi akajya amufasha kuko abo bantu ibi amafaranga yabo arangirika pe kandi ugasanga baguze ibintu bidafite umumaro I know kandi bagahora batagera kuri goals bagahora bari bateguye ntibabigeraho ntabwo bagera kuri goals kenshi okay urakoze cyane biraryoshye ariko reka tuvugeho gato ku muntu uri introvert na extrovert ngira ngo ni nk'ibyo specifically kuri iki jewe ibintu ndabigumana nubwo byaba ari bibabaje nka bya bindi twavugaga kandi birambabaza cyane kurushaho iyo mbibika neje ubundi bishobora no kuntera n'ikindi kibazo kandi noneho nanjye
ibyandakaje iby'ukuri n'ibitari by'ukuri naje ntabwo nitayeho uko usigaye ufiringa. Aba bantu bakora iki? Ariko uturimo turavugana n'abantu wenda b'abakristo kenshi na kenshi. Urabizi ikintu kijyanye no niyo wenda yaba atari umukristo ariko ni byiza kumenya ibyiza. Yego. Kumenya ibyiza. Urumva ikintu kijyanye no kubabaza mugenzi wawe uko byameze kose niyo byaba wowe wumva ntacyo bigutwaye ujye umenya yuko imbere y'Imana ari icyaha. Kunda mugenzi wawe kuko wikunda. Ryo tegeko rya mbere. Yes. Niba hari amagambo uzi ko ashobora kugukomeretsa nawe Bibiliya avuga ngo ururimi rugaragura kugeza igihe umenya is this the right word to say. Wow. So rero uwo muntu uza kuvuga njya mbumva basangwe ni kenshi ngo ngewe ngo nta ibintu byose ngumva nabivuze ariko nanone ufite ubwenge. Wahawe ubwenge urabukoresha utese. Hari amagambo yo kuvuga n'amagambo yo kutavuga. So gira umwanya wo kumenya ngo ikindaza kukibwira mugenzi wanjye turakigaho. Yes. Noneho umubwiza ukuri ariko wabanje kumenya ibitari bumukomeretse kandi niba binamukomeretse mubwira uti mu by'ukuri ngiye kubwira ibintu bishobora kugukomeretsa ariko unyihanganire kuko nshaka gukira. Ndashaka kubivuga. Yego. Kuko nshaka gukira. Mugenzi wawe araza kumenya icyo ari cyo. Kuko asanzwe akuzi. Hanyuma wa muntu nawe uceceka ngewe maze kubona ko abantu baceceka kenshi nyine usanga barwara ama depression kandi depression reka mbabwire ni ikintu wakubasha kwirinda. Yego. Kubera iki? Depression iva mu bitekerezo byacu bibi. Ibitekerezo rero ntago ibitekerezo byose uko tubifite bidufitiye umumaro. Urumva? Wari wahura n'umuntu wamureba ukabona ntumukunze. None si icyo gitekerezo kikubwira ko utamukunze ugikuye. Ni iki Imana cyangwa nagake? Ntumuzi. Nibwo bwa mbere muhuye. Umuntu ajya avuga ngo urumva ngo first sight murahise mwanga. Rigukana bishyigikira. Iyo ni diamond. True. Urumva? Ahubwo vuga uti ikintu gitumye nanga uno muntu ni ikintu ki. Noneho urwane nacyo kugira ngo baze ugikureho umenye uyu muntu wari we n'icyo Uwiteka yatumye muhura nacyo kimenye. So rero ikintu kijyanye no kuba careful ku magambo uvuga ku bitekerezo uko ufite byose ni ibintu by'ingenzi kuko ibitekerezo ni wowe bimanaginga ushobora kuvuga uti ibi ndibaza ko atari ngombwa reka mvuge iby'ingenzi. So twige ku controllinga ibyo dutekereza cyane rwose ahubwo icyo kintu kiri key. Ushobora kutarwara depression bitewe nuko wahisemo kuyobora ibitekerezo byawe. Yego. Ikindi abantu barekera gukoresha ama emotions. Emotions hari ahantu zikora ari naho zidakora. Ahubwo bibaza uti emotions zanjye zizakora he? Aho zitazakora ni he? Use urarakaye out of the blue uje gutuka umuntu gusa ko warakaye. Ezo ubundi warakajwe n'iki? Narakaye. Hari n'umujinyariga w'abazimu wa mugani wawe nani ikintu kiraho kidasanzwe. Ni ikintu nyine urabona Imana idushakaho irashaka ko dukura muri Kristo. Gukura muri Kristo ni iki rero? Ni ukudapfa gukoresha ibitekerezo byawe uko bishatse, ni ukudapfa gukoresha amagambo uko bishatse. Kuko ijambo ribasha gukiza umuntu cyangwa rikamwica. I know. So abantu bashakanye rero twige kumenya uko umuntu abwira undi n'ibyo gutekereza ibyo utekereza mbega banzu biyungurure uvuga uti okay cindagikuramo ikindagisigazamo kuko gifite umumaro ku rugo rwanjye. Wow. Ubwo ngubwo reka tugushimire cyane ariko ngira ngo ahari akabazo kamwe gusa ngiye kuko haza dusoza. Hari wakunze kuvuga ku kintu cyo kuganira ariko hari abantu batazi kuganira hano hanze mu ngo zacu. Wanamubwira uti ndashaka time tuzavugane ugasanga arakwihishe akwimye umwanya kandi ahari. Wakora iki? Okay, aho ngaho ndabitinda ku bagabo. Nyanigisha ku bintu bya marriage noneho ngenda ngaragaza uburyo abagabo bateye nuko abagore bateye. Ubundi bigaragara ko abagore ku bintu kijyanye no kuganira biroroshye. No, it nurtures them. Hari ukuntu bibafasha. Hari ukuntu yumva yishimye. Hari ukuntu yumva ubuzima bwe buhindutse. Noneho umugabo rero yumubwiye ati ndashaka kubonana nawe tukavuga. Aravuga ati noneho ngira ngo byacitse. Noneho mana yanjye mana undi n'umuntu urumva ariko ntazi ibyo bagiye kumubwira kuko urumva bamenyereye ko iyo umuntu avuze ati tuganire abazi ko byacitse.
ariko ngewe nda advising abantu communication is key kuri marriage ni na byiza sinzi umukozi w'Imana yagize kuvuga ngo buri cyumweru bagiraga umwanya wo kwicara bakaganira nanjye I would advise people have time together muganire kandi nanone mwiganire wenda kuvuga ngo umwe ntsinde cyangwa undatsinde si urubanza ntabwo ari urubanza kuko murimo murubaka urugo rwanyu so ibyo mushobora kugira ibyo mwumvikana mushobora no kugira ibyo mutumvikana kandi ntabwo bituma yuko mwangana wow yes ushobora kuba ibintu byumva wenda tuvuge wenda turifuza kugura ngewe urabona nk'ibintu tuvuga dukora mu rugo ngewe ndashaka imodoka ngewe ndashaka inzu ngewe naje gusanga kenshi ibyo bintu iyo dupfa urabona nk'ubu nkawe pastor ushobora kuba warakuze iwanyu mutagira imodoka noneho mugira abaturanyi bajyana abana ku ishuri noneho abo bana mukaba nyine muturanye ukajya uvuga ariko mana yanjye ni inkura abana banjye ngewe ni inkura nzagura imodoka ubwo urumva ufite agahinda kaba mwari muto ibikomere ndashaka kwihora ibikomere ngewe abana banjye ntabwo bazagenda n'amaguru noneho umugabo nawe wenda akaza akavuga ati ngewe ikintu cya mbere nzagura ni inzu kubera iki batwirukanye mu nzu inshuro nyinshi yego aya ni amateka sasa abantu baje guhuza yes ati ngewe banyirukanye kenshi noneho ugasanga buri umwe azanye package ndazanye baggage ariko baggage zimurazizanye mwembi muzishyizaho so rero ikintu kiza mwicare muri izo baggage niye mu byukuri ikwiye kujya imbere kuko hari imwe muri izo ngizo yes ariko mureke kugendera muri emotions kuko izo ni emotions ibyo byakubayeho ni emotions ibintu byarangiye yes ariko urabona ko byakwangije cyane babyara gusizemo kantu yes pastor uziko nanone bije kunjya kukwicira urugo kandi na mbere byarakwishe so communication jewe ndavuga ngo abantu bajye bicara barebe iki kintu kitumariye iki kitumariye iki noneho bafata umwanzuro bitewe n'icyo barimo gukuramo wow murakoze cyane Pastor Doreen kandi dufite iminota mike ariko ndibaza ko hari icyo tubashije kwiga rero ubwo abari bafite issues hagati yabo bananirwa kumvikana mubimenye ko muraforenga muri izo category byanze bikunze noneho mushake uburyo buri ibintu byose bikemukira mu biganiro hanyuma kandi bigasohozwa n'amasengesho byo byose umuntu wese afite uko yemera afite uko asenga so kuganira ni ingenzi ntugahunga wese uzahunga kugeza ryari uko urushaho guhunga niko ibintu birushaho kumera nabi cyiza rero nuko wakwicara ibintu mugasasa inzobe ko abanyarwanda bavuga rwose waba uri no mu makosa ntabwo bagiye kugufunga ntabwo bagiye kugucira urubanza ariko ni ukugira ngo turebe ukuntu byakosoka uwo rugo rukomeze kandi mwubake mu mahoro apana bya bindi byo gushinyiriza ntabwo biryoha ntabwo ari byiza turabifuriza ko mubaho mwishimye munezerewe muri mu bintu mubirimo apana kubibamo gusa kubera ko nta yandi mahitamo ufite ntabwo byaba bikuryoheye Imana rero baho umugisha tuzasubira ubutaha tongeye kugushimira Imana ikugirire neza shalom